Twaje kubasuhuza kandi tunabifuriza umwaka mushya muhire. Mbere na mbere nteruye nshimira abantu mwese mwagize ubukwe bwacu, nkaba nshimira by'umwihariko ubuyobozi bw'iki kigo bwakomeje kutuba hafi kandi bunatugira inama mu gihe guteshuka ingano twari twiyemeje. Nkaba y'ubumwe yongeye guha umugore ijambo na iki kigo. Ntabwo twigiyemo gusa kudoda, ahubwo twigiyemo byinshi bitandukanye, hakaba harimo guhugurwa kuri gahunda za leta, harimo gahunda ya Ejo Heza, kandi twigiyemo gukora amatsinda kugira ngo tugire icyo tugeraho. Twigiyemo gukora imishinga iciriritse kugira ngo tugere aho tuva n'aho tugera. Mu kwiga mwabibonye, twize ibintu bitandukanye, harimo imyenda y'abanyeshuri, harimo iy'ubutetsi, iy'abambara bagiye mu gikoni, abaganga, ndetse amataburiya y'abarimu n'abandi. Muri make ibyo twize tukaba twiteguye kubishyira mu bikorwa vuba bidatinze, kandi n'ikimenyimenyi umwana wese umwenda yambaye ni uwo yadoze n'amaboko ye. Mu by'ukuri ukwizigama mvuga kwabyaye umusaruro, kuko abateranye inkunga bagenaga nk'itike umwarimu yahereyeho ahugura abanyeshuri ukuntu batangira kwizigama batayapfushije ubusa. Ibyo bikaba byarabyaye umusaruro ku buryo umunyeshuri urangije buri wese afite igikoresho cye kizamuganisha mu mwuga nyir'ubwite. Twize kandi no gukora imishinga iciriritse, ubu ndetse tukaba turi tayari kuba twayikora mu mpapuro tukayishyira mu bikorwa. Ejo cyangwa ejo bundi turaba turi mu kazi, twavuye mu mubare w'abashomeri, ahubwo twiyongereye umubare w'abakozi, ndetse tukaba twabasaba ngo mwebwe mwese abadushyigikiye n'ubundi turacyabakeneye, icyo cyizere cyanyu turagishaka kandi turagikeneye kugira ngo tubashe gutera imbere. Dufite ya slogan ivuga ngo fata ngufate, nudekura nkubazwe. Mu by'ukuri turabashaka pe! Icyo cyizere, aho kugira ngo mujye kugura ibyaturutse hanze kandi abana banyu turi aha ngaha tubishoboye, mwaba mudutesheje agaciro kandi mwarabihaye, mwabishyizemo imbaraga, mubishyiramo amafaranga. Ahubwo nimutugane tubereke ibyo dushoboye. Ubwo rero tukaba dufite igishoro muri iyo mishinga, kuko igishoro cya mbere ni ubumenyi, icya kabiri ni igikoresho, icya gatatu ni ukuba ufite aho wakorera, kandi ibyo bitatu turabifite muri aka kanya. Tukaba rwose.